Nkunda abakobwa pe. Kurusha abahungu. Twakomeze kubyesisita Nkunda cyane. abagore. Ukunda abakobwa? Nkunda abagore cyane. Ngo? Ok, ndakeka murabyumvishe rero. Uwo ni Aline Sano yivugira ko akunda abagore. Yavuze ibintu byinshi cyane nyine, gusa njyewe nifuje ko twakatenga kano kantu akaba ariko tuvugaho. Ubundi kubera iki nanjye ntabwo ndumva bavuze ati Aline Sano dore besto we? Kuki ubundi Aline Sano adafite chéri? Nanjye ni ibintu bijya binangaza cyane. Umuntu uzi ko Aline Sano afite chéri namwandika muri comment jya, ariko ni ibintu nzi cyane, ni ibintu menyereye. Aline Sano aho yagarukaga uyu nguyu Rusine n'uyu nguyu Anita Pendo ntabwo ari ibigoryi pe, ni abantu bize, ni abantu bakora kuri radiyo, ni abantu nyine twubaha cyane. Iyo baje gutinda kuri kiriya kintu kuriye, kandi Anita Pendo yabivugaga bishimangira ngo nkunda abagore, nkunda abagore, ndetse utabizi ko bakunda nyine n'igitsina bagenzi bawe, ugomba kubakunda, ni ibintu biba bizwi nyine, ntabwo ari ngombwa ko ubitubwira. Ahubwo ukuntu Aline Sano yabivuzemo nabyo harimo ikindi kintu. Iyi video murayumvishe, reka nongere nyibasubiremo muyumve neza, mwumve ko nta kintu kirimo. Icyo gusaba nta kindi, ni ukora subscribe kuri channel ya Nyaraya Official, dukomeze twagure uyu muryango. Ciao ciao. Ko? Nkunda abagore cyane. Ngo? Sindi we none. Okay. Ah, Aha, ah. ntazi ukuntu umutima wanjye Twebwe wari ugeze, wowe wari ugeze mu ryibiri. Twambutse tugeze Ahantu minds zanyu ziri mba mpabona. Erega Sano, Muri turi kuwa bamwe bakeneye gatanu. Umwami Yesu. Turi kuwa gatanu, tuba twarahereye ku wa mbere, umutwe uba wenda gushyuha. Iyi Kigali. Gushyuha k'umutwe bihuriye he na mind iri? Oya, n'iri zuba ntabwo Yego ryoroshye. cyane. Tuba twanazindutse buriya, ntubirebe gutya. Ariko nawe muri iyi minsi rero ntabwo woroshye. Mubyuka ku zuba. Nawe muri iyi minsi ko umutwe wawe urimo urashyuha cyane. Sha, umutwe wanjye ngewe Dore challenge, dore dore In fact, uratujagaraje ni nawe we. utujagaraza. Uratujagaraje we. Reba ariya ma challenge yawe. Wowe na Austin ngawe muri mwiruka mu mihanda ya Kigali. Umwirukankaho akagufungirana mu gipangu, agafunga igipangu ukikomereza. That was really good. So nicyo kintu nashakaga kubanza kumenya, ukuntu wakiriye abantu, uburyo bagukomparaga na Ayra Starr. Ese wabonaga ari byo, wabonaga bikwiye ko babikora? Nyine abantu ntabwo bababuza gukora bagereranya. icyo bashaka. Kubera ko twese urumva.